wigeze ureba ku isaha ugasanga ni saa 10:04 ntabwo byapfuye kubaho hari impamvu yabyo tujye gusobanukirwa muri kiganiro turebe icyo bivuze turabisobanura mu buryo butatu turahera ku butumwa abamarayika babakuzaniye dukurikizeho ubusobanuro bwayo mu mibare ndetse turayisobanura ikivuze mu rukundo muri kumwe na gutamani guta reka duhere ku butumwa abamarayika babakuzaniye abamarayika bari kukubwira kugiye kugera mu gihe cyiza kirimo ubuzima bwiza niba warumaze igihe urwaye abamarayika bari kukubwira ko icyo kigeragezo kigiye kurangira baraguha imbaraga banatume muri wowe ugira ubushake bwo kwiyitaho wite no ku mubiri wawe uri umuntu ukunda ibyaremwe cyane cyane ibidukikije kuri wowe ibimera bigomba kurindwa kandi bikitabwaho abamarayika bazagufasha kugera ku mishinga yawe cyane cyane ibifitanye isano n'ubuhinzi ndetse n'indi mishinga irengera ibidukikije iyi saha igaragaza ko ufitanye urukuru zikomeye hamwe n'isi y'abamarayika niba rero wibwira ko ufite imbogamizi mu kubasha kugera ku ntego z'imishinga yawe iyambaza abamarayika baragufasha bazakwitaho bagufashe gutsinda ibigeragezo byose bikwitambika imbere cyane cyane niba hari ikintu cyiza ujye ugeza ku bandi cyangwa hari ihumure ujye ubaha marayika murinzi ukorana n'iyi saha ya saa 10:04 yitwa Yezalel akora kuva ku isaha y'isaa 10 kugera ku isaha y'isaa 10:20 agaragaza amahoro n'ubwumvikane atuma abantu biyunga bakabana neza mu mahoro atanga umunezero n'umutekano hagati y'abantu bakundana aguherekeza mu mishinga yawe yose ndetse no mu kazi kawe kose arakuyobora kugeza ugeze ku ntsinzi niba ari mu rukundo rwawe rugize ikibazo ukabutumvikana n'uwo mwakundanaga mwitabaze arabigufashamo uyu mumarayika araguha umutima mwiza ukeye utuma ubasha gukemura amakimbirane araguha kandi ubwenge bwinshi ndetse n'ubushobozi butibagirwa budasanzwe ibi bizagukingurira imiryango ikuganisha mu kwiga ukongera ubumenyi wari ufite reka tujye ku busobanuro bw'isaha y'impanga saa 10:04 mu mibare umubare ukomeye w'isaha saa 10:04 n'8 uyu mubare ugaragaza kwita cyane ku ihinduranya ry'ibihe ubuzima bugizwe n'ibyiza n'ibibi niyo mpamvu ukwiye kwitonda ntikuzunguze ngo uburaho uhagarara niba udashoboye guhagarara ku kintu gishobora kugutesha umutwe ukeye kukubaho ufite ibyago by'uko isi izajya ikuzunguza uko yishakiye umubare 8 ni ikimenyetso gikomeye ugaragaza intsinzi n'uburyo bw'ubutunzi n'amafaranga ndetse n'intsinzi y'imishinga minini cyane nta kintu uri gutinya kuko imbaraga zawe ni ntagereranywa ni nayo mpamvu abandi bakubaha ariko ugomba gukomeza kwicisha bugufi ntukomeze gushaka gukomeza kuba hejuru y'abandi kuko bitagaragara neza ufite impano yo kubasha kwita ku mishinga yawe ntige mu gihombo ni nayo mpamvu uri ikitegerezo mu bijyanye n'icungamutungo ariko umubare 8 urakuburira kubera ko insinzi cyane cyane ituma abantu bahinduka niyo mpamvu ugomba gukomeza kwitekerezaho ibizatume uyemera kubera ko byabangamira abandi uramutse ugiye gukora ibintu bifitiye abandi akamaro wagira kure cyane reka turi ubusobanuro bw'isaha saa 10:04 mu rukundo iyi saha saa 10:04 iri kukubwira ko izanye umutuzo n'ubwumvikane hagati y'abakundana izanye kudacana inyuma ndetse no gukundwa n'umukunzi wawe mu buryo burushijeho iyi ni isaha igaragaza urukundo rwiza rurimo amahoro n'umunezero urugo rwawe ni rwo rugutera umunezero ariko kandi iraguhamagarira kwitonda kuko hari umuntu uri kukuvuga nabi mu rwihisho uri kumwe na gutamani guta iyi ni sukura roho kwandikire ukore subscribe ndetse na sharing ibikorwa byacu indi sukura roho na ubutaha.